Burya urukundo ni nk'indirimbo, hari ubwo rutangirira mu nduru rikabyara umunezero. Iyi nkuru turabagezaho uyu munsi ni iy'abantu babiri batangiye urugendo rwabo rw'urukundo mu bibazo, ibihuha n'imvururu nyinshi, ariko noneho bakaba bageze aho bitegura kurushinga. Ni Micky ndetse na Aga the Promoter. Izina ryabo ryaravuzwe, ryavugishije benshi, ariko si urukundo rwabo rwatangiye gute? Ibyabaye birenze filime, ni inkuru y'ukuri yuzuyemo ibihe, amarangamutima n'impinduka. Iyi ni NBE Zoom, aho ukuri guhabwa ijambo. Dukomeze tugende muri iyi nkuru yuje amarangamutima n'urukundo rwinshi, inkuru itari buze kugucika. Nizera ko turi buze kurangizanya ukiri hano, ukabasha kuba wasobanukirwa iby'ubukwe bw'aba bombi. Mbahaye ikaze muri NBE Zoom. Hashize amezi 8 Micky na Aga Promoter bagendana mu rukundo rutangaje rwatangiye ahantu hatari hitezwe, mu birori. Aga Promoter yahuriye bwa mbere na Micky mu isabukuru y'amavuko yabereye iwe, akamubonamo umukobwa wihariye. Nubwo ijisho ryamubonaga, umutima ntiwabonye uko ubivuga icyo gihe. Micky wari wajyanye n'undi musore, Captain Regis, ntabwo yigeze amenya ko hari undi urimo kumutekerezaho cyane. Igihe cyarageze bagenda bahura mu tubari no mu bitaramo, Aga Promoter akaza agasohoka atamubwiye n'ijambo na rimwe. Uwo musore, nubwo atanywa inzoga, yatinyutse kwereka urukundo rw'umuntu yabonaga ko badasangiye byinshi. Imigani y'Abanyarwanda ntisiba kuvuga ngo iyo ushaka icyiza ntukareba ku gicumbi cyacyo gusa. Aga Promoter yagaragaje ko urukundo ruruta amagambo, rugira ibikorwa. Yatangiye kumenya aho Micky aba, uko akora n'uburyo yahagera kugira ngo amwiyegereze, abashe kumwapproachinga bavugane. Baje kongera guhurira i Camp Kigali mu gitaramo cya Gen Z Comedy, aho Micky yamusabye kumwamamariza filime nshya. Aga Promoter akamuca 500,000 y'amanyarwanda atabanje no kumusobanurira byinshi. Ibi byabaye iturufu yo kongera guhura, ndetse nyuma baje no guhurira mu isabukuru y'inshuti yabo, aho Aga Promoter yahise afata icyemezo cyo gutoroka na Micky, akamugeza iwe, hanyuma akamwiyemerera ko amukunda. Micky ntiyabimwemereye ako kanya. Nk'uko yabivuze, uyu muhungu azi gutereta. Iryo joro ryabaye intangiriro y'urugendo rushya rwari rutandukanye n'ubushize, kuko Micky yari amaze gutandukana burundu na Kwizera Jaden wamenyekanye nka Captain Regis. Uko iminsi yagendaga ishira, urukundo rwabo rwagendaga rumera nk'igisabo cyuje amata. Urwo rukundo ntirwubakiye ku kuvuga gusa, ahubwo rushingiye ku kubahana, kumva neza imiterere y'undi no kwiyubakamo icyizere cy'ejo hazaza. Kugeza uyu munsi, Micky na Aga Promoter baritegura ubukwe, bifuza ko umwaka wa 2025 utazarangira batarabana byemewe n'amategeko. Aga Promoter yabitangaje agira ati: "Ndashaka ko uyu mwaka urangira turi umugabo n'umugore, tukarushinga, hanyuma tukareba ibyo ari byo, tukava muri ibi ngibi byo ku mbuga nkoranyambaga, abantu bose bavuga bati dore ba bandi." Gusa nubwo bimeze gutyo batangaza ibyo, Micky yabajijwe niba koko urukundo rwe na Regis rwari rwa nyarwo. Ubwo inkuru zasakazwaga, Micky na Aga Promoter banze guhita bemera ko iby'urukundo rwabo, ahubwo bahamya ko ari ababyara. Nyamara uko iminsi yicumaga niko ibintu byagiye bijya ahagaragara, kugeza ubwo mu kiganiro bagiranye n'Igihe bombi bemeye ko bakundana, ndetse banasaba imbabazi abakunzi babo. Micky we yavuze amagambo akomeye atari yitezwe na benshi, ashimangiraga ko atigeze akundana na Regis. Yagize ati: "Ariya yari amaco y'inda, ntabwo Regis yabaye umusore twakundanye, twarafatanyaga gushaka ubuzima. Ibyabaye byari ukubeshyanya kugira ngo iminsi yicume." Nkamuha views kuri channel yiwe, nanjye izina ryanjye rikazamuka." Aya magambo agaragaza neza ko Micky yafashe uru rukundo nk'amasezerano yo koroshya ubuzima, aho avuga ko bombi bari bafatanyije kugira ngo buri wese agire icyo ageraho. Mu yandi magambo, nta rukundo rwa nyarwo rwari hagati y'aba bombi. Micky yakomeje avuga ko Kapiteni Regis atigeze aba umuhungu yifuza, ndetse ko igihe bamaze bari kumwe ari amezi 3 gusa. Ati: "Twahise tubireka, tubigira akazi. Nabonye uko ateye n'uko nteye bidahura, mbona ntibihura n'umusore nifuzaga." Nyuma y'ibi byose, Micky n'umusore mushya Aga Promota batangaje ko baramutse babonye amahirwe uyu mwaka bashobora no gukora ubukwe. Ibyo byashimangiwe na Aga Promota wagize ati: "Nko muri uyu mwaka birashoboka ko warangira tubana mu buryo bwemewe n'amategeko no mu rusengero." Ibi byose byakomeje kuvugisha benshi, kuko nyuma y'uko Kapiteni Regis abona ko Micky amaze kubona undi musore, yatangiye gushyira amafoto ya Aga Promota ku mbuga nkoranyambaga, ibintu byavugishije benshi ndetse bikomeza gutiza umurindi iyi nkuru y'urukundo rutarangiye neza. Uretse ibi, Micky na Aga Promota bakomeje gushyira imbere ibikorwa byabo bya sinema, aho bafite filime nshya yise Igihome bakomeje kwamamaza, akaba ari filime nziza, bakaba bitegura no kurushinga. Nubwo urukundo rwabo rwatangiriye mu nduru, uyu munsi barahirwa, ntibagitinya kuvuga ko bakundana, ndetse barakora ibikorwa bihamya urwo rukundo. Barakora filime, harimo n'iyitwa Igihome nababwiye bamaze iminsi bashyira hanze, ndetse filime iryoheye ijisho kuyireba, filime irimo amarangamutima, ndetse filime iteguye neza. Ubuzima bushobora gutungurana, n'abahoze batinyanye, batavugana, bashobora kubaka urugo rufite ejo heza hazaza. Urugendo rwa Micky na Aga the Promoter ni isomo rikomeye ku rubyiruko. Ntabwo urukundo rwatangiriye mu nduru ari igisobanuro cy'uko ruzarangira ruri mu nduru. Ahubwo igihe mwese mwiyemeje kubaka, ni naho urukundo nyakuri rutangirira. Wowe se wemera ko urukundo rushobora kuva mu mvururu rugakura mu mahoro, cyangwa wemera ko rushobora gukurira mu nduru kugeza igihe ruzasazira rukiri mu nduru? Usige igitekerezo cyawe hasi muri comment, kandi wibuke gukanda like, ukunde iyi video niba koko wumva wishimiye ko Micky na Aga Promota bazakora ubukwe. Wibuke gukanda iyo buto ya subscribe nimba utarayikanda. Gusa nimba waramaze kuyikanda, usharinge iyi video hano kuri NB Zoom ngo utazacikwa n'izindi nkuru nshyashya zidasanzwe. Iyi ni NBE Zoom, our stories, your truth, inkuru zacu, ukuri kwawe. Ciao ciao, hasta la vista.